Chéri, none se ubaye iki? Hmm? Ubaye iki? Hanze. Ukanze neza. Sha. Ko wigunze? Narimo ntekereza utuntu iyo nicaye ntuye kwa amakuru. Yesu, maze nturamenya. Nagushatse nakubuze n'abantu barengeye nyine, nazengurutse hose mba nicaye hano gutegereje. Nyakanari nibereye inyuma. Shava twicara hano marira ngo rwose. Kazana tube agatebe. Tuganira, zana mu gatema. Aha ntawe washobora. Hey. Yewe, urampanze pe. Nibyo. Koma. Nari ndi ahantu kure. Wabonaga wicaye utuje, uri kure cyane. Nari ndi ahantu kure, mba ntekereza ibintu byinshi. Ukomeze kumenya. Ngiye kumenya iminsi maze hano myinshi rega burya rwose ubu ndumva nta kibazo. Bari babuze kuganiriza. Mva nawe sibo nakubuze ngo nkunganirize. Ndaje nanjye rungurize rinyicura. Nibuka yuko wasabiruka. Wumva se ubu ngubu none reka nta kibazo, ubu nsigaye numva ntuje, meze neza ku buryo kugira ukunda ni ubuzima. Akomera ukuryamye. Buriya niyo mpamvu nagiye ndavuga ngo reka mureke gusinzira. Naryamye ndangije ngira ngo ndabyuka, wageze ukazana ku mazi ko wabigize neza, umbwiye ko uzantetesha se? Genda n'amazi rero nta kibazo. Ibyo ni inshingano zanjye. Iyi ni ukuri toraguye reba shaka ni byiza nzamutetesha. Izo ni inshingano zanjye zo kugutetesha. Nibyo rwose, ntureba cyiza cyo gushaka, rega naguye mu bufu. Yes. Kereka. Rwose naguye mu rushundura neza neza rw'urukundo, nta kibazo. Ndaguha no gusukira amazi gutya. Ni ukuri rwose, ntureba se? Awe chéri, umva ureba igisubizo uzi kuri icyerekezo cy'ubuzima bwanjye. Yego, urakoze. Reka nkomeze ukuri, yewe mbereye byose muri iki gihe n'ikizaza. Chéri, urabibona ariko maze gutoha, ngiye kumera neza. Asa neza. Umva reka nkubwize ukuri, wangize uwo nashakaga, nifuzaga ariko uzabyibuha nkabane umuntu ajya abyibuha bikabaho. Ariko urabona ko ntakubeshya. Umva reka nkubwize ukuri, waranyondoye. Ariko ntabwo nakubeshyaga, narabikubwira ukagira ngo ni burake. Nakubwiye ko ngomba kuguhindura igikara kikaba inzobe, ukubonye wese agatangara. Narabibonye pe, kunyitaho byo warabikoze, wakoze ibirenze ibikenewe. Niyo mpamvu nanjye nzagukunda nkagukundwakaza nkakugeza aho wifuje. Cyane chéri, ntari ntegereje ubwami nkaba umwamikazi, none byose urabyujuje, nta na kimwe utujuje. Wow, ni ukuri urakoze ko ushimye, nanjye ni ukuri ndi byose kuri wowe. Umva imvura nigwa nzakubera umutaka. Urakoze cyane. Ni ukuri. Nupfa bazahambe njyewe, ni ukuri cyane rwose kuko numva Twajyana. Umva reka nkubwire, ukwanga arakamba ku ruzi n'amaguru pe. Twajyana. Umva nkukunda nk'uko ureba ifi ikunda amazi, ni ukuri kandi nta kibazo, nkusezeranya ko byose nijoro nijoro nta nari guha bibaye ngombwa. Bose muratembereye ko mugiye mutareba? Oya, nta kibazo. Bimeze bite? Sawa, nongeye guhaha ikintu. So okay, balance iri hehe? Balance iri hehe? Balance ntabwo iri. Balance, oh my God. So okay, nta balance. Balance ntabwo. Amafaranga asigaye. Gusa na bino nta byinshi nanjye zarabuze, ku buryo nyine byahise bihaniramo. Kuvuga ko byahwaniye. Byahise bihaniramo pe. Nibwo ngambura amafaranga. Bose. Gusa aya ngaya ntabwo kukuhembe ejo bundi ntabwo. Wewe nawe maze kukwizera ngaha muri ino nzu n'inshuti yanjye, what, uri kuzana inzara? Rwose mbabarire, ntabwo. Ibi bivuze ibiki kamwe? Ntabwo nzasubira rwose nyine, nashaka nyine akandi Okay, nta kibazo, nta kibazo, genda, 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 genda. Ntabwo adukwiye. Ni imfungurira nigire, ariko ibi bintu napara kuzana ibintu chafu, inzara niyo ufise, inzara nyabaki. Nasagura agakweto, niyo mpamvu n'akano karashaje. Inzara, inzara. K'amafungure. Ukugavura quand même. Non, c'est pas bon, c'est pas bon. Uri umwana wo mu rugo, muhungu wanjye. Sharumva, niwe mugabo ubundi nari ntegereje, nta wundi. Ubu rero narakubonye, ese hari ikindi? Niyo napfa njyewe najya mu ijoro. Ngupfa? Reka, nta mpamvu yo gupfa, nta kujyanye no muri Edeni ngo nkurize indege nkujyane ku mazi kama beach. Oya, umva, reka nkubwire, nzabanza nkukorere kiriya kitu ku buryo na marayika nubwo yaza kukujyana, reka namugane, uretse igihe ntikiragera. Shira wanjye ndacyamukunda cyane. Sashira, ubundi ugira ngo najyaga kubyemera ko nivugiraga ngo napfa nkagenda? Ntabwo nagenda ngusize, naba ngusigende. Ariko se wabura Juliette nawe ndi Romeo ukajyayo? Ntaho wajya. Ntabwo Ndabizi. najya, sinakwemera Si kugenda mpamvu njyenyine. twiyemeje kuba umwe. Shira, wowe utagowe neza. Sha, gira uti rwose ahubwo ndimo ndagubwa neza. Reka nkubwire, nitoraguye ingoma mu ruhira, ni ukuri. Nawe rero uravuga utoraguye ingoma mu gitebo, utaye ibyawe wuje kurya umutungo wa data. Ariko se ubwo uri umugabo cyangwa uri umugabo? Ariko iyi mukecuru nawe niba ifite ubwenge bukora, wowe urafata urugabo nk'uru nguru ukaza kurorera aha ngaha. Uyu ni umwana w'uruhinja watoraguye ku muhanda, uvuga ngo uje kumurerera hano muri uyu mutungo wa data. Ariko ntabwo ndebera nk'iki kintu ko kitazi no gukaraba. Reba umwera afite ku maguru. Waje gukora iki muri uru rugo, muzehe? Wazasubiye iwawe ukajya kurera abana bawe, ukava muri uyu mutungo koko wiyemeje kuzajya urya iby'abandi gusa. Ariko Ruteka, ubundi njyewe sinzi ikibazo ufite mu mutwe wawe. Kuki ukunda kugenda ku bantu buri kanya, ahantu hose twicaye? Kuki tugenda? Narakwiye, narakubwiye ngo Karungu ujye umufata nkaso. Sinzi rero impamvu abadayimoni bakubatse mu bwonko. Yagukoze iki? Waranyiyama, dore iki ngiki kiraro kimaze kubyibuha kizanye ibondo. None waranyiyama, umutungo wa data ari wo mugize gutya. Mama, nzakunyunyuza ku buryo guhera mu rwara kugeza ku musatsi. Narakubwira ngo nzakugira nk'igisheke banyagiye ngari. Wafunguye? Yego rwose. Papa. Uretse nzabikwereka we n'uyu mugabo wawe, nako sinamwita umugabo, uyu mukozi wa hano muri uru rugo waje kurya umutungo wanjye. Ibyo papa yansigiye barashaka kubigaba, ngiye kubiterera inyoni. Mbigaburire izi nyoni zose zinyombye zirirwa zicaracara aho ngaho. Nibyo ushaka. Reka nanjye nzaguhemukire nibwo uzabibona. Zana abantu bafite imyera wagira ngo ni igihu cyabuditse. Ndumva ibintu bisa. Ese mama wowe nta nubwo utekereza? Abakecuru iyi minsi mwabaye gute? Ariko icyo mubwiye ni icyo. Wowe ni iki ngiki, niba ari ikirombe, niba ari rurombe, sinzi n'ukuntu wamwita neza. Ariko niba wumva ufite intekerezo zima zikora neza uri gutekereza, wowe ni urubugabo. Niba ushaka mwangare muvangare, ariko simba ashaka mu byanjye. Ndabikubwiye n'uru nguru rwumvireho. Simba ashaka mu byanjye. Niba yaraje kuba umukozi, afata iranzu yo mu gikari aba ari yabamo, ajya akora amasuku, afure, akorope, akore buri kimwe cyose. Ntazongere kurenga muri salo, no muri salo ntiyemerewe kuhagera. Ajya mu gikoni mu iranzu yiwe. Kandi ndabikubwiye sinzabisubiramo.